Yes. What's up Kigali? Mumeze gute bakunzi ba Jamewa TV? Uko nawe babwiye kabisa today. It's back. Another banger on the Jammy. I am the wave, the one, the artist in the southern hills. The one de la peste. Mbuzuko musobanura. The one de la peste in the Rwanda. Numusore ukizamuka mutonyo ukiri muri hiringa. Ariko afite impano nagara akamano. Ni impano. Ni zimwe mu zizaba ziri hit mu minsi iraza mu Rwanda. Tujye kuya tubone de ba Ish Kevin mushyashya. Tujye kunyira tubone de Zero Trap mushyashya. Mbese ni abumbiye muri abo ngabo bose. What's up my nigga? Okay. Okay, go muri city byarakazi mirimo yabaye myinshi cash no time ambizi ndi guhiga ibiceri move this sweet man kama bless ndage ngoni mbayobora na gitugu no kubaha imituku niyo ni kumenyo zanje byangize umurasta riri twarakwamye no gushaka impinduka tugakoma imizigo tugatamo nizo flow igihe kigeze ngewe na gang tukabahasho zirangana n'ingari amaso nabwo hezayo kuri move lens cyane kushinywa amafitelo timurihi inkovu nyinshi niyo mpamvu yo gukora izunguka no Wanamwita draw. Yo. What up man? I'm good. Umeze fresh bro? No munezero kabisa ibintu ku murongo. Ari benshi batakuzi watangira ubabwira izina ryawe ngo ni muntu ki The Josh. Ubundi buri yaki cyambere cyo umuntu yagitangira interview utawumva nyine utamva ariwe nakwiribwa tunatinda mu bintu byinshi ngo nahangije kwivuga n'uruca abana. Yako batanze kabisa ni Josh Phoenix, Josh wa kane. Ariko nonomba bari ubanza ubibutse neza muri kano kantu. Tugiye kumanukana nako. Babanze bamenye ngo Josh ni muntu ki? The Josh. My brother. Urimo uriyumva gute kabisa kujya kuno munsi urahanga kuri Jamewa TV? Ari ibintu no munezero kabisa kuba naje hanga ni ibintu by'agaciro cyane. Urara abajene baba ari no kumva ibintu bakumva nibumva neza baba bari gufata bya danje. Ariko hanga yo wageze kabisa ibintu byose biba byarangije gucamo byabaye munezero birenze. Ni kabisa ni cool. Murabyumvira rero today kabisa it's sure. For sure kabisa. Ni banga ikomeye cyane tugiye kuba turirira hangaha twirira umuziki gake hejuru hip hop. Reka dutangire n'umushuzani wacu The Josh. What up? Karibu my brother. Nigiye mu rap fuze boda zabasana ijana nigiye mutafu gunzu bumwe utaje bihakana nigiye mubingwa muri rap mbeze gikimata nigiye watumye fake rapper bose bahabuka batinga kiru push inyongo utazi kwisanyura utaje ucemba ukora injyani kabatera mata abaza fame duorana tuba twikaraga amawa disho do tubifata kibwe birasa mfite umutima ukomeye ariko uzuye ingoma mora okay. Wabaza Starion kazi dutigita mura bisaba kuba utuje ukamenya aho usumba bima sijyana ibonda nagohetse kuko ncakarena nkabanga Bruce cyangwa Buda bamba ku mutima ngakora hadi nkunga itsinda ry'abasani nkasa ngakora beef muri game yakatiye buta bamenye ko ndamusa nugisari n'amabuta icupa riri mu kazayishango n'amakoja yakibasani kukiguswa tuba duseka nge ngunda sweet numva nayikura muri roho badikumvumo kuri kushinisha zamanira ndacyasabarurema kuma peace bubyo saba gira umutima womresha ariko uzuye inguma ndacyasabarurema kuma peace bubyo sabwa n'amamo yambwiye kicyambere arizo gwara ndingota jibu mutwe mind no muri rap DJ baturiza gusa muri imihanda nami kintu tarya imboga ndi mukuri mu byayishobe ndimo ku mutima nditafukunda rap n'imituku amuntu saza shiba one day ya pideki agara bless guy noko jaho danyo bitamu ryo gukora cyane pana nkaho usama agara peace mu mutima numve meze power ngabahiri naha sa people bakanyumva weye gwara nipo weye sakemba ongeza era ndarugwana sido beach bashaka motora nabakomye imizigo mwese mu bastahira match rafukuri mama yanoshe gukora ndahirwa muri siri form agiye muri haso nditica nk'abasoja bonye sigo nyibazaho byo mishima ganda biza ukunda kunyigaho isomo sigaje nugufata ibyo nanjye namo bavuga se kwikoda ndetse no kwishamika bikuri move code ziba koma nibisazi the way nandika mu menya ari byo bibasaza na fase zuru dacha mu ngoma zitemba kuri like okay
bibiri kandi mamu yibarutse ubwirabura niko kuvuka nimbuta ababyumva bagahaba bamubatiza Josh H bose basaraga kubera impamvu zo gukora izina ngiye wavuze Josh bu gitabo cyabahamya ku myaka 3 nari bad shinjwa kuba koma atiri na undi mubaya meze nk'igisura ungiha nagushenda the way you go at this boss bame na motora ikosa naje nabo ngayicukura ngayihamba nkahasiga inkuru hari zamani turi block tudakora inziki nifana Bob gumutipe wakundaga imboga kupusha zano kwikura biba ku mutima dore ndakora kuri state bagahingishaza nakuze mfana bab ku mutima nkigomeka nakuze mfana mamu nk'umuhiro mu buzima nageze kaje cyane itara bose barahaba rutipe buri jazz muri kebo limituku ndikumuhigo wizipuma na ugihatana navuye kure ni wamabya jizi ngongo habe ndacyari umweru kumbi kuri senke bazi niti nije mu rap uri unique utazi gupfunyika nije wasanga chike namo kaca bubutura ndisoma abana biga bose bakabonda promo nditita muri bato bubugome ndinga cobra ndagera up trend yibasire paka buri mubeba cyangwa ngo sindapfukamira amakanga ahubwo ndayifera ndikinge kuva age na mutima nukumo nzaba humutuzo narafata izina hero tugabahungu bari diyo maze bipo like Josh. Go dem me tell the truth, nigga, you de facto. You pay for the pussy by pray for your breast. I'm dog to the kids, it's good again, bro. I'm a fan, I'm a fan this time, back on the old thing. I'm still far away from a bullshit. More akuri drip G's and easy black mask. Okay, fast of all G's, I'm a big man. Hey, George Fourth nigga don't deny for my guys. Blue scores go my beat, we are nigglers. Give a bit of finger kuri all fair game. So just give me that, I give them what they need. George Fourth nigga don't play my kill them all. Like Baha Big Bang, G's Baha Big Bang. Enough to the South G's, dinner big gang. The King Kong needs beats, Zimo big truth, yeah, Baha Big Bang, G's Baha Big Bang. Now to the South G's dinner big game. The King Kong needs beats Zimo big truth G's Baha Big Bang G's dinner big game. Baha Big Bang. Yes, Josh. Baha Big Bang. Josh. Yo. My brother. Ko numva uri umugome cyane bro. Ko numva uri umugome cyane. Ntabwo ari cyane. Iyo mirongo yose ni yawe bro. Gutya kabisa sese baba bafata nabo. Abajene abarimo baragenda bafata fresh. Dufite gahunda yo gusiga 2025 twayakijemo muri. For sure. Ariko bro yanagiye kabisa arabura amezi abiri gusa. Oya muri no 2025 nari narasinye gutera beat 1000 inda. Asigaye imwe hasiga ko 999 narazihaye. Urazibyaza bro. Mana yanjye. Abantu maje kubyara bita bandera. Bitumaje kubyaza baba ari inkoramutima kuko urumva iyo umuntu agiye agakukinga ikintu cya danger akaza akakidropinga abantu bakacyakira neza bari ibintu birenze urumva niyo kuri umujene ugakora ikintu cya danger abajene bakajya babyumva ni ibintu biba biri guca ibyatari for sure bro Josh ni umusani nyine ubundi Josh yatangiye umuziki ryari muziki navuga ko nawe utangiye 2020 ndimo ndavuga wenda nyine igihe wenda watangiye kuba nyine dropping ni 2022 2022 my brother ni inzira yari imeze gute ni inzira ibigoye bya danger bari hardway ariko kugenda gukora abantu bakwereka urukundo ibintu byose babishyira ku murongo fresh nk'umujene kahise ubona ko bigenda ari ibintu bigenda nyine bikwereka kejo hazaza ari heza hamwe n'umuziki nyarwanda hip hop nyarwanda tugafata ibendera ryayo tukaba twarigeza handi nitwumva injyana zacu ziri kumvwa mu Rwanda gusa tukazasanga injyana yacu yarambutse imipaka TZ bakina Josh Phoenix kumva state barakina Josh Phoenix for sure bro kabisa kandi abizi neza ni soni kabisa yumva ibyo my brother iyo urimo urareba muri no means the hip hop y'u Rwanda ni gute nyine wenda uyibona az wenda nyine wenda nyine nk'abantu babakiri hasi bakirimo bari hiringa de underground for sure ni gute nyine ubibona wenda muri hip hop y'u Rwanda hip hop nyarwanda giye kuntu mbibona gutya nk'umujene hip hop nyarwanda ubona ko ari ni ikintu kirimo cyagenda kise ngaho kijya up cyane arimo abantu muri no miss mbere hip hop yarakorwa ugasanga nta muntu usa nkaho ayitayeho bavuga ngo ni babandi ariko ubu none usigabona abantu baza bashaka gupushinga hip hop mweje bundi muri MTN wacu muzika twabonaga abajene benshi n'abari bama afrobeat basangaga ingoma barimo bara performing arizo bagiye bakorana n'abaraperi ugasanga umuraperi mufitanye ingoma ariko niyo urimo urashaka guperforminga cyane kuruta uko performinga indirimbo zawe ziri sekira zisanzwe so ni rero hip hop irimo yagenda ibona kabisa abantu barimo baragenda bayiyumvamo cyane kuko byari bimeze nka mbere ubona ko kabisa ari ibintu birimo biragera hejuru cyane
nkawe noneho nka Josh uri muri no career niyewe wumva nyine umuziki wawe ushaka kuwuvana ukawugeza nkuko nabivuze kuko ibintu byo nuruca abana vuba hangaha Arena iruzura byo ni ibintu bidashidika Arena urayikubita Arena ahubwo Arena nayo ndashaka kuyivaho kuko kumufana ari kugenda azamuka ndabona Arena itakiri kuri level yanjye ndashaka amahoro for sure stade amahoro ni ushaka cyaza my brother kabisa Imana ibyumva Josh noneho ndagira ngo noneho udukubita kandi ga freestyle muri beat icyo uno munsi cyo tugiye gukora ahangaha ni freestyle tuzananye n'abasanga batandukanye bakaza ahangaha bakadukoma tukumva koko impano zanyazo zamano nyine ziba ziri hirya abantu batababazi ariko nyine zifite bafite nyine the full package imwe bikenewe ku isoko ariko nyine bataba nyine bari babona wenda urubuga rukomeye cyane nka Jame wa TV twemeje kuzagenda tugera ku basani benshi bagiye batandukanye nawe wumva ko ufite impano ubashije uzajya muri comment yacu utwandikire uze tuguhereza urubuga wigaragaze wereka abanyarwanda icyo ushoboye Josh reka tuzamuke ni beat nayo mbabarira uyibage yice urumva nayo yibyaze uri gutinda ndumva takinyishe takimeze nabi kambanze nicaka kundi mite nkweme banza unywa ko gakawa aka gakawa ari kubahagakuye he ko numva nako kari mu bintu birimo birashino namukunda basho ako gakawa kagukomeye kiramo beat cancer itaraza kuko iyo mpaze iminota 2 ntararapa biba byagiye mfite beat nyinshi ahanga nshaka gukoma nushaka kuza ni igihumbi nyuzuze mbere yuko 2025 irangira nitaye kabisa ako brother ko no ufite ubugome bwinshi cyane ko no vuze ifite nari naye mitariyo basho ntabwo shaka beat ikaze izumanye nka drill kugira ngo batazajya bashona okay yeah yes umbyuko gatamuro keca gatamura sito yaba ari jo mfite plan zitegeze ibegeze let's go Dasimba weye sigaho G nigizo mari zo turi kuki ngo Mr Tani muvunike dusigaye tugenda turezi tuza guhati byawe wareti yaje abana bateye nka nikibala yoroda kwina ari kubatwika basaza bingagari bagape nabo bakambwe niba burusi bishego byabo bake kubitwika narugo rutagira umusandi ibyaka yadusize kumakoma duhungira mu myobo nk'amafuku tuzamuka twikoreye imizigo nafuze icyenda nje kuyashaka imihanda yose mba ndizunguza ngaya yimbindi tujye gapfusi shadi base bamukubite let's do this tuatwike izi drill tuatwike let's do this ukibaza ngo mvana hefase jupo wa gatatu ngukoma ndipo Josha makrip magayi urashona mfatanya batatu ngabata mupowa liriki zanje zikoma bapima ndizo ni Josh mbatamba ibizima na kepu Jesus kinzanira sagu budasima weye nabari nzima dole ni genge hino kimidamora nije tasinziyo tamu yarwe abona disiti meze nka rutura fasho wo munyegaho Josh mbasho munyegaho mbaye ibizima mashuri yegemiriki yima paura fat nigayi asi yudasa nakoze na god let's go Gupichura busy sinakurya kinyuma dore kwizi zibazi suka nabyo gusoma video imbakuka kugatigito sako biturika tumeni tamba de muri sagala fase zikubiye z'umutasa eni tamba de muri store wallahi yitrakira siguri mighty Well, Josh, brother, mbara basi wanze ukora hanga my brother. Much respect, banza shaka drill imbere yuko tugenda. Banza shaka drill. Bro, no ndagukomiye. Mbara no tito tuzamukana ni yongiyo hajemo. Ni director man, ni gutu uri murabona no musani brother. Hajemo. Kubyina inyuma. Banza shaka drill. Mbara tumanuke ni yingino niyo. Ingi wapi nagurimo neza fresh yongiyo hari utundi tuntu nshaka kujya nzi mixing ndashaka kujya nzi mixing okay urambwira iyo uri bwumve itumanuke cyangwa nkapinge reka nkapinge
For real. I guess that's why. Yeah. Zamuza muri ako kavurime kugira ngo nyiterinda. Yeah. Tangiza. Kambanze numva ibyari byako. Oya bazatimika nangere kabanze kaje baze ubwo ni. Naisire no kunguku babimbye ari batana never stay hood ni kibazo kuri nandi majiza nega kuri Rashbu ajya Josh muvuga ndimo hadabonera inzara meze nka limon uzama kavurime. Why don't you talk to us Joshua kane bakaraga bench inzukiza kadinzi uwo mwami zindi imbere zirimo ziratamba izi drip zicunda imito sase yatugana nzikura to abankwate kidanda batamo kuko njya have jisi buri fungo ama brownies from Negros you keep quiet ama penki yukubeda ama Rio ni my biso ni habig buri munsi ndashinga ubudira nibazi ko muri iyi game ndi power akimbwirizo guca imbivamo mu byatsi bikaze nge ndi nk'igisura bikora ibirenza ikiri yusosi ndatera iponge naraba hashashashashashene kigarira konje nyeneye nyatse mbakarake amabibu niga mahasira yunda rip dasha iduma ndi abro fuck off muri MG the one love nice rino kunguku babimbye ari batana never ni kibazo kuri nandi machiza nega kuri Rashbu ajya Josh muvuga ndimo hadabonera inzara meze nka limon mudire nise muri music manika amaboko ntabwo ari uni the up suremo ndi up bro sindi broken mamu Bosco we nazi ni mavu naziko music nyambitsi kanzu the up suremo ndi up bro sindi broken mamu Bosco we nazi ni mavu all the fake ni gazirida wija the shura mutuha mapi jari the face mudeki mihari mimi ninataka kwijizira ndinga misire nje doshinga faster gengi dukora na wija the crave jewe mbakaraga bengiri sana naisiri nabakuye miha oruma opu basara mbakanda nandika fase magazu bukana dinero miga mbatera kurwana ngahari hit mihaburisha medi mafemu duhora ni cyaka tedi na we are the drill, we have the po. I'm the killer, you call me the buffalo. I'm the face wintanira saga manutse down in Tumbiso. Lesson in Bahamus ifate we rubutumoro ndazamba komindeli. Mutuze mumenye ibyo mbahandi so bambabwira nda edge zikure miso. Family yanje yahindutse po ubwo bwoko buborose mbwica nk'imbo. Naisire nuko nguko babimbye ari batana never stay hood. Ni kibazo kuri nandi machiza nega kuri Rashmu. Ajya Josh muvuga ndimo hadabonera inzara meze nka limon. Bodire nise muri music kumanika amaboko ntabwo ari uni. Yeah. For real. My brother. Ako arakano utabonye buriya ntabwo agashonye neza. Ndarabye naka gakawa kagira ubwo gahita kagwa hasi. Aka brother man ufite igikabyo cyinshi man ntabwo ari igikabyo man ariko nabikora ikawa ariko none se nanjye ubwanjye ko natigise bro natigise byadanje naraza guhita hatunganya kagize ubwoba reka tugende tumubwire mu gikona azaza nagatamba abanza ariko mbabari yanjye ntabwo nshobora kuva hanga kano kanya bitewe na beat ndimo ndumva hanga nshaka nihorera hanga kabisa Josh bimeze gute my brother ibintu bimeze fresh usibye ose brother ko mbona impano yawe irarenze bro sheri wanjye ndamubabashe imana yawe sinijuru noneho brother ufite umusheri cyana wibamba sheri ndamugira nago nawe so aba muri Kigali udafite umusheri ukavuga kubaye hute ninde waje gupfumba bose nongeye mbayeho gutera mfite akama mbayeho gute kandi ngiye ko nanjye ndi i Kigali bro mfite akamanyeri njya nifukafukanye iyo nagiye muri class bari bakini azi gitanga zo akintu nisaze ejo bundi hari umubebe iracyari ubwira nzabimusa posho ariko ndacyari kubipanga shuni ndabarabura wasanga warabumbuye ka gatabo mani katajya kabumbura happy man ibyo nibyo nago ndabigeraho beat naratera inda beat 5,000 ntago bishoboka umunsi namuritse album 1000 brother ejo bundi wabona koko ya mahoro waririmbaga ubwo ejo bundi ntago nzaba ndimo ndakubona urimo ugatangira kutumbura twatabo ntabwo arena yarangije kuza ku gitaramo giteguye yakuzura turi gushaka amahoro kabisa amahoro
ntabwo ari ukugufera naho imirongo iba ariko man nibyo brother nibyo Yeah. nibyo bura nanjye ntabwo nshobora kujya kwiyaturiraho ikintu ngo niyature akantu gatonya why not se bitashoboka byakunda bro byakunda umusani wese afite ahantu agomba kugera cyane bro cyane The Burna Boy yaje mu Rwanda gikorera mu ntare conference ariko noneho The Josh the bro amahoro ni amahoro azaba ari muri hamwe na Negros Gang bro Negros Gang ni itsinda rimeze gute ni Negros Gang ni itsinda ririmo abasani babasha ririmo abasani babasha nabo soni murababona vuba hanga kabisa barimo barateka ibintu bya cyane iyi boro se kari yanyu The Jamaa TV kabisa no podcast ni yanyu wango waje kureba umuvandimwe buriki nibibaho brother tugomba kubafata umujyi tugomba kubafata hasi no hejuru Kigali rakonje ikeneye abasani ariko ubwo nayijemo brother wambaye agakote keza akangaka aka gakote wasumbiye ninduri inyuma ya bino bintu angaha angaha umuntu uri inyuma y'utu tubora kabisa ni Joy Phoenix Joy Phoenix she's my sister cyaza kabisa ibyo bintu ni neza burya kabisa Joy Phoenix Negros Gang mumaje gukora indirimbo zingaye muri kumwe Negros Gang maze gukora indirimbo eshatu kuko abajene nabo ndagira ngo tubwire kuzavuba tubwire nk'indirimbo imwe nyine ubona yabaye wenda nyine yabashe kuba yamenywa n'abantu benshi indirimbo yabashe kuba yamenywa n'abantu benshi natubwiye no producer wayikoze uwo ari we indirimbo yabashe kuba yamenywa n'abantu benshi kuko ni nyinshi ariko navuga nk'iyarebwe hejuru cyane ni indirimbo bita Ifoto featuring Steve Kama ndi navuga ko ariyo bita It's Time Remix featuring Inganji mbere yitwaga KG Price ariko aza kurindwa kubera ko ntabwo ryamukuraga umujene fresh ahari zose zikazakozwe na producer Jadish cyaza my brother hari na New Banger ikiri kuri nayo irimo trending biteye n'ubwoba produced by Buyaka. Muri izo ndirimbo eshatu maje kutubwira we niye ndirimbo nyine wumvishe ndabizi nago igihanga none nago wagikora utagikunze ariko mu buryo ufite hari icyo buvuga ubu prefer kavuga ati kino gihangano nakoze niye ndirimbo muri izo ndirimbo zose maje gukora haboro none umbajije icyazo giteye n'ubwoba kuko navuga ko nago nyine ushobora gukora release ku ndirimbo n'ubundi utagize iki udakunze ariko mu gihe ufite byose hari akantu kamwe ubivuga ati wenda nubwo nanjye nanditse nk'umuhanzi urumva ariko ino ball yaragize iki yarankomye ngiye ukuntu nabivuga nk'umujene sibyo hari indirimbo nyinshi zagiye zisohoka ahubwo nge nazibwira abafana akaba aribo bajya kuzireba bakaza kuturabura muri comment nibyo byabirenze for sure hari indirimbo bita Ifoto featuring Steve Kama and Jadish It's Time Remix featuring Inganji akaza Gasopo featuring Inganji bo bagenda bakazumva noneho baraza kutubwira irenze niye kuko ngiye zose mba numva indirimbo zanjye zose ziba zirenze kuri zifite lyrics ziyadi byatari my brother naye ndimo ndakublessinga kabisa nkubwira my brother genda ukomeze kabisa imiziki mizima niyo shuwa nkuko wavuze ati nukuzitera inda ukazibyaza ahubwo Kigali ntabwo ndashaka ko Kigali mu minsi iri imbere tabikiri kuri level ya hip hop hip hop ako Josh mu rugo ni hese ni H2 uye gutya muri minsi imbere okay cyaza wallahi umva cyaza bro bya bindi murabizi bya bindi nyine kabisa byabari ahantu ya mashaya na amashuri na amasomo amashuri abaye abanyisazi bro ababire bahari turabizi ngo do atatu ngaza nahagara ya amashuri atatu yo murayazana ari amashuri abajeni impamvu bavuga ngo amashuri atatu Ega munyabutare nawe wamutinya wumvise lyrics abajene baba bafite nawe tubatinya abanyabutare bafite ibintu babitikora ayo fashion abatipe baragukubita ukumirwa dance none abajene mfite umujene wanyamwita Kendrick yamutajire Kendrick akubita vase turi high school yakubita nawe nakoraga nkubita tu dance twadanje cyo nyine gusohora ibiboro bya dance Kendrick cyaza brother nanjye Kendrick ramujene mu respect za dance we kabisa kubyina n'utuntu tutaba bafite n'urupiti hari abantu bataba babibashije nkatwe iyo turimo turabyina ubugira ngo n'undi turimo turatera amara afite petit frère wiwe noneho utabaho ejo ndi hano bajene ba Titi Brown arabicaye nako yarangije kwicara
kuko yasohoye aka video kamwe gakubise TikTok amana y'isi Naomi niwe wakablessinze bwa rero yahise bavayo ni virus yamugiye mu maraso sinzi cyaza my brother cyaza kabisa ni great ariko mbere ko turirimba ino ndirimbo bwira abahanzi we batatu mu Rwanda cyangwa babiri nubavuge ibintu byinshi ariko nyine abahanzi we bemera muri no career ya hip hop wenda navuga reka mbanze mvuge kuko hari abantu baba ari abasaza ukore summary wenda bitewe n'iminsi umuhanzi wa mbere nemera kuri side yanjye nemera Josh Phoenix nk'umuraperi wa mbere kabisa birenze bya danje sibyo Josh Phoenix kabisa ntabwo ngiye najya kuvuga kwishyira ku mwanya wa mbere bra umuhanzi wa kabiri nemera Bushari uriya no umujene wa danje yamushora fresh kabisa ariko ntabwo ari role model wanjye for real ni umuhanzi nemera ariko ntabwo ari role model wanjye kaza Bulldog Kemozela abo batatu barahagije kuba babyimba industry y'u Rwanda urakoze ya aho ngaho ni neza kabisa aho ngaho ni neza no tujye kumanukana banga ya nyuma aha ngaha ho kuntu turi bugende dukora beat ya nyuma live urashaka kubatwika banze umiyongiye mbanze nyumve igihe ariko ni icyo ni old school ni drill oya ni na old school ariko niba ushaka twakubita tubiri then nkaba nahera kuri drill then tugasoreza kuri old school drill nsubizemo ya drill umaze kuvanamo mukanya indi nkuyemo nsubizemo nongere nyijurireho gatoya twiruka okay mandi kwiruka okay sawa naribi sinzi impamvu ino beat nayikunze menye wayikoze ndi wimu ako se my brother wanyemereye no drill tukagenda tuyishyiramo amazina ngiye icyo mvuze niba nkubwiye ikintu wo den wo kaza kambanze nyijuriye turayisorezaho urashaka utuntu tubiri okay cyangwa se n'ijana okay naribi kibuga ni icya my brother umubyuka gatamura upeje gatambura situgo yaba ari jo murarigita sinzi uburiri Morani sinzi uburere gukora ndi facing ahora ndi furi buri mwaduko nzanye mbabiri na tamu ngongone na raka basiri bahorana amashyari ngo Josh Mbariti ndacyabatambika ibisazi muracyari kunyigaho wati ndi face ni okay ni tamu ya pari Morani sinzi uburere gukora ndi facing ahora ndi furi buri mwaduko nzanye mbabiri na tamu ngongone na raka basiri bahorana amashyari ngo Josh Mbariti ndacyabatambika ibisazi muracyari kunyigaho wati ndi face ni okay ukibaza ngo mfana hefase jupo wa gatatu gatanu mbakoma ndi soba Josha makrib magayo urashona mfatanya batatu ngabata mopowa liriki zaje zikoma bapima ndilizo ni Josh mbatami bizima nake pujizu tinzanira sago budasima we nabari nzimaka dore ni gengi hiluki midamora nigita sinzi yo tamu yarure ambona ndi city meze nka rutura fashe wo munyiga aho Josh mbasho munyiga aho mbahi bizima mashuwi yigemiri hiyima paura fat nigai asi you datura yo na you know hame nai nakoze nagona the Josh iracyakomeza tasinzi uburiri gukora ndi facing ahora ndi furi buri mwaduko nzanye mbabiri na tamu ngongone na raka basiri bahorana amashyari ngo Josh Mbariti ndacyabatambika ibisazi muracyari kugigaho wati ndi face ni okay ni tamu ya pari muranigita sinzi uburiri gukora ndi facing ahora ndi furi buri mwaduko nzanye mbabiri na tamu ngongone na raka basiri bahorana amashyari ngo Josh Mbariti ndacyabatambika ibisazi muracyari kugigaho wati go trippy gengi abo bana bafata nk'ipampe gizisizi ndimi bipande itatamda kuta avase uyu bwana ari totally bari kubwiyo mpamvu ya naguta mapa iyi game irasa no kukwanga gra ngo tasima we yisigaho ji nigizo bani zo turi kuki ngo Mr Tani buvunike dusigaye tugenda turezi tuza guhata ibyawe waleti yaje bana bateye nka nikibalaje yoroda kwina ari kubatwika basaza bingagari bagapesi For sure. Yeah, man. The Josh Phoenix. Yeah, my brother. Chaza brother. Uri umwicanyi bro, uri umwicanyi. Lyrics. Ese wani kwiki abantu batamenye impano nk'izi brother. Lyrics muri ino minsi mfite mbere na mbere. Lyrics muri ino minsi mfite ntabwo zinyemerera kwica ngo nanakiza. No kwica gusa. Ako brother ndagira nkubaza ikintu kimwe. Ndashaka kubaza ese ni nk'iki cyakorwa mu Rwanda kugira ngo nyine abana benshi bakira aba underground
ariko bafite impano zino mpano zimenyekane ni gute byagenda my brother? Kintu nyine navuga nuko abo banyamakuru tujya tubona abajournalist benshi cyane bagomba kujya batumira abajene bakaza bakabakubita lyrics nk'uko mwanumiye Jamie Ward urangiye nahe ari sugira ngo ibintu byabaye umunezero man byabaye umunezero for real. Cyaza brother oya natwe tubaye ahanga kubera mwebwe bro sure. Naho bundi rero abo bajene bo bagomba kujya babikora nk'uko namwe mu bikora bagatumira abapeta bafite impano hip hop niyo njyana ifite abaniga barenze ibyo by'amafrobeat ngo sekira ntabwo mbashona neza nuko ukajya umbwira bro ushatse kuvuga se ko nta muhanzi n'umwe ugira ufana muri uririmba R&B baba bahari ariko nyine ntabwo nabavuga gutyo ko ako bahari kabisa abajene bashyushye ariko nabo ntabwo uzumve imyandikire y'umuntu wa sekira inkande wewe uvuga ati prefera nyine wenda gabagatira uramujama ibyakora kabisa bro. Juno kizigenda for real Juno bro cyangwa no kwera Juno n'abafite makano mane Carab uramujene n'umuhanga ariko nyine uzumve ko ari umwafrobeat wandika ibintu biri hadi nk'iby'abaraperi bararenze monami. Ese ubona ari ikihe kibazo nyine kuba inahanga mu Rwanda bro biragoye ko umuraperi nyine yagenda akaba popular ku buryo burenze nyine byatari nuko nyine wenda ariko bigoye right now nyine now uko ndimo ragenda nyine mbibona nyine birimo biragenda nyine wenda biza ariko mu myaka yashize nyine byari bigoye byatari byari bigoye still n'ubu biracyagoye ariko ntabwo kuvuga ngo nuko abaraperi badakora ngo batagira iki ahubwo twebwe bura dufite icyo bita imyumvire ipfuye yuko umuraperi wari we wese abagomba kuba nk'akanga atavuga ati niba mbona ngendana n'uramujene yafashe ku kagomba yisanyuye leta bigenda gute ariko burangiyewe ntabwo ibintu njya mbitindaho cyane kuko buriya ntabwo abuze umuntu kuvuga ikimurimo buri muntu wese ni nk'uko ushobora gutekereza ukavuga uti ngewe uyu munsi ndarya ibirayi nanjye nkahita ntekereza nkavuga nti ngewe uyu munsi ndarya umuceri undi mujene nawe agahita atekereza ati ndarya akawunga urumva buri muntu wese afite imyumvire yinyuranye n'ibyo we ashaka ko byakagenda ari nk'uko natwe ari abajene tujya tuba ati nako ari abajene bamwe bajya usanga bakunda hip hop kumva bavuga ngo afrobeat ni amapede so rero niyo mpamvu ngewe ntabwo nabitindaho kuko umuntu aba afite navuga uburenganzira bwo kuvuga ikintu ashaka n'igihe abishakiye ariko icyonzi neza kabisa hip hop irimo abajene nibo ba mbere banajya n'imbere muri kuratari bakanabwiriza abajene we ni ikihe kinyobwa ukunda kunywa? Iki kinyobwa nkunda kunywa kwema kano kakuri imbere ngewe ikinyobwa cyose kidasembuye kabisa ikinyobwa cyose cyane amazi buriya amazi ni ingirakamaro ikinyobwa cyose kidasembuye ngenda gifana n'abandi mane bavuga ngo nzanywa amazi ari uko naroha ntago ko mana yanjye umuhungu wa pasiteri si ibyo bintu ntabijyamo bro papa ni pasiteri se bitari bra ni Mary ubwo ni pasiteri Mary kabisa pasiteri Mary ntabwo fera nawe ariko Mary wa ni pasiteri ni pasiteri mu rugo babyateye gute kubona nyine wenda urimo urakora uno muziki wa hip hop? Jewe buriya nagize amahirwe buriya jaya nkaraza ababyeyi biniga bya danje ababyeyi biniga bya danje ntabwo bajya bakaza ibintu bambwira ati ukunda hip hop ndayikunda ndiyikora ugasanga ibintu byose barimo barashaka kubipushinga bikagera hejuru cyane buriya mfite Mary umfana bya danje ndabizi n'iki kiganiro araza kugisha rebe ko comment ya mbere itazaba ari ndaza kukubwira amazina nako wena akimara kuyikomanta nzahita ndiplaying ati thanks mom uzahita uyibona hejuru ntago byabura brother reka twikomereze reka tukomeze twikira hangaha kabisa ugumye uzibomore cyita kubomora bro ariko nakataro kubomora ibyo bintu nabyo ibyo bintu ntago ujya ureba hora impamvu ndimba mvuga gutera inda cyangwa nuko wabonye iri imbere ya kamera impamvu byumva mvuga ngo ujye gukuraho cameraman tuganire bisanzwe kugira ngo oya nta mpamvu yo gukuraho kamera by'abafana banje n'abantu ma respect bya danje abantu ma respect bya danje ntabwo nta kintu nabahisha nk'umuhungu se nabahisha iki Josh Phoenix yo brother ahubwo ndumva nazi reka twonye dukore akandi katangiye kuzamuka ko yabatinze kuma bike diabete yabaye ibibazo reka noneho tuzamukane na ariko barayishaka kuma kayise ndashaka kuguhereza instrument ya zunguzayi zunguzayi ya bushari sinzi niba ubizi agira ngo wari warebye kuri ya ndirimbo nyikunda kuri
brother Indirimbo ni abahasira bose mana abajene tuba turi kumwe ni Gloss Gang. No brother aze kutublessinga aratublessinga kabisa kandi. Bushara zakumva ndabizi neza. Yeah. Kazamutse ba. Yeah. Yeah. Zungo. Ngo sinzi niba ubizi umfate nk'umusazi wize. Ngo sinzi ikibitera impamvu ibitera ngo nshaka amahera. Ngo bandi monda sunguzai morandi monda sunguza. Ngo sunguzai ngo bandi monda sunguzai ngo bandi monda zunguzang go bandi monda sunguzai morandi monda sunguzai go bandi monda zungu yeah. Sinzi niba ubizi iby'iyi minsi ndimo nshaka hiti ngo zunguza n'abashonje cyangwa maze sha ubuze ubwenge kwisuba umuswa guca bagushobora temera ndabikora ibyishimo birabura abatsaperidani bahamatera sinigeze mbimenya ko hari igihe kizagenda nkaburaho ndara nkabura uwo ndaza nkarara kwihema uzasaga ndi mu miga igikondo Nyamirambo zunguza cyuzuzi zimirongo zunguzaye namiha reka ibyisaza nanjye shaka kuva sinzi niba ubizi umfate nk'umusazi wize ngo sinzi ikibitera impamvu ibitera ngo nshakama ngo bandi monda zunguzai morandi monda zunguzai ngo bandi mo ngo sungu bandi monda zungu go sunguza go bandi monda sunguza morandi monda sunguza ngo mfasha man yo musindonge dambiwe kwirirwa niruka nkacyura isombe tibasushyiremo imiyaga nyure n'ikinono tibasushyiremo imiyaga simbo n'igihombo ndabizi uri mu byumva nigomwe byinshi nkunda yumvira isaide numvisha imyuna zinkundira umfugurire nanjye ndatuza isi yabaye intera ubwoba nkumva nayivaho ngazunguza sicika intege nubwo nunguka zunguzaye zunguzaye umfate nk'umusazi wize impamvu ibitera goja kamahera bandi monda sunguza go sunguza morandimo ndazunguza go bandi monda bandi monda zunguza yeah zunguzai yeah maniga Josh yo go sungu bandi monda go zunguzai for sure go sinzi niba ubizi bandi monda zunguzai morandi monda zunguzai bandi monda zunguzai iyo beat yari jemo ajya ngo nawe yashaka ko nyibomora zunguzai brother chaza my brother yeah for real thanks my bro thank you so much my brother nagushakisha bro bino bintu bikurimo reka none tuzamuka na kano ka beats ino beat yana beat yari iyo beat ariko nari yumvise yari yasheze urumva yari for sure ariko yingira gukuramo umwuka bro ino beat Josh Nubasha kuyikora cyo nabona kubwiye nubasha kuyikora ko nabikubwiye abajene bite ndangamirwa buri uzabarebe iyo bagiye nibo bantu bambira biba byoroshye no kugira ibyo byambere byoroshye rero beat kumva yahise yishegesha igahitiza mu bambere iroroshye nayumviza wapi bro ino beat uzigiye maze nyishaka bro ni igihe kinini cyane ino beat nubasha kuba wayikoma niwe muntu wa mbere urabuyikomye bro
nkemera reka beat nudasanga nkunzi mu producer ukora beat zirenze kari Jadish ubwo wasanga ari Jadish wayikoze nahita ndega ngasora kumurira namwica none ariko brother man ndashaka kuzahuza na Jadish kabisa bro. Jadish ni umujene arimo akora amahit ndashaka kuzamu blessing kandi nawe akamblessing bro akora amabanga after bang afite ibintu ari gukora dufitanye n'igi project turabatamusuni sinzi nimba cyo narakibarabuye ari project bita Let's Go Let's go good fight let's go abantu bose yakabiri vuga ngo umugore utanesha amatime nimeri wanzanye kuri iyi afu badigudumora ndi nka Jay sinzi uko byaje nisangamo drill ni virusi yangiye ma braba fascine yayo nzagisaba pro sinzishaza muhora na guys menya ruko nabarushije kwaka zino ndege nzifata nka nkongwe ziribwa ziruke nyuma y'ifungo ni day mbadi muri store wallahi iyi track irasigura imite nuzakine n'umwana wakuze mu gihe giso tugihora ni skosi ibintu nk'ibyo ariko twese kuko bore iracyari acyatunganya ka video kayo. Okay nari reka none mbabare none tugende muri no boy nakubwira ibyo tugiye kwikora ye nzajya mvuga izina ry'umuntu then urimo then okobit izina ry'umuntu zo byabirenze cyane buriya ikintu nzajya mvuga nyine cyacyo cyose reka mbanze nisegure sinize umuziki n'ibyangamye byanze nakubwiye ngo ino boro nuyibasha bro ne mu rabo yikomwe bwa mbere kabisa reka mbanze ngira cyane mbwira bashya genda hera no kuri director wanjye uretse gatoya ngiye kwanda mbwira kana abafana sibyo bakamfashe n'abajene ndabizi baduhorana Josh ugiye kubaka icyo abafana bawe abafana se ni no kwanza nkabarabura sibyo ewana iyi beat ni ndamuka nyikomye muri ndashaka comment hasi urandika ibindi byausa nyine ushaka tu uvuge ati Josh wenda yangomye muri uburyo cyangwa se yarenze gutyo ko nuko ariko mudufashe kabisa nanjye comment umuntu wese ari bushyireho nimba yumva koko kibeti mba nayishobora ahita yandika ngo ikosa nakosa no kwica lyrics ndabisubiramo ikosa nakosa no kwica lyrics Chaza brother ongera sura bako ka ndagira ngo bakongere ikosa akose wale ako mani kenje kina no gakanze oya we arumva waisa almarasha kwita bijana mani muri career yiwe bro asha kwita vuga ngo ikosa nakosa ngo no gukamera nabi bro oya ibyo bintu no wapirekerekere nantwarira slogan ubwo nyina arayishyura copyright yihuka byaba ibyo byemerewe abafana banjye nimba ari umufana wanjye bishyire muri comment ageti kosa nakosa no kwica umwuga wo gufakeneye ariko njyewe umufana wanjye cyo kintu nshaka kari buze gukora ni beat ni mako nayo ni yarindi kosa utakora bro ni yarindi kosa utakora ari amakosa menshi urari mu baby wawe ejo ndi hari umujene bita Yanibi n'umuntu ganje byadanje ariko yaravuze yarakabora yatangije song ye bita Siwezi mu baby ari kuvuga ati ikosa ngo nkora amakosa menshi mu buzima atari ikosa ryo kubwira umuhungu ukeneye ngo ndamukunda ariko bya bintu njyewe nawe surabyemera ntabwo njye ikintu kirenze urabyemera nawe birabintu ndashaka ko njye muzamamaga twanda tukabidiscuss ngaho tukarana ibyo bintu koko bikora ntabwo njye ndafata neza ngo menye ngo niki ariko bira bintu kabisa ariko da kase cyangwa bari abana ntabwo ureba kuntu umudeveloper hari abari none se nimba reka mbanze ngo bazakantu wenda nanjye ngiye kuba umunyamakuru nanjye mbanze ngo baze niba avuga ngo ikosa atakosa no kubwira umuhungu ukennye ngaramukunda noneho twebwe kuki dukora amakosa yo kubwira abakobwa bakennye ko tubakunda kabisa bro warangiza ugasanga undi bavuga ngo ujye utanga ibyo uhabwa oya anye ndamusembana umukobwa nago nakora no muhungu udafite amafaranga oya banze umve mbikurabure neza nje ntabwo wanzunga inyende nako nakuzunga inyende mana abahungu b'Ikigali turabizi bro cyama mushaka ni Kigali ni iki ni imipuri warangiza none se yiganya warongo yicuwa yizani nase ni yabifadika wowe ushaka kwirirwa nimba umubeba agiye akavuga uti
ngewe ko sana ryo kubwira umuhungu ukennye ngo ndamukunda kuki wowe ugenda ukamubwira ko umukunda kandi nawe akennye oya kandi abakobwa ariko bimeze oya ntabwo tekereza se ko umukobwa abagabo ubuzima bwabo bwose no kwihiringa brother no kwihiringa none se ariko hariho icyo bita gender balance hari umukobwa wicare hari abiturije kabisa urimo urareba reka ndebe Josh oya ngewe reka arimo aragenda gukurikirana gake reka nguye nk'urugero sibyo ari umubebe ejo bundi yewe wenda nuko turi gutinda kwica gutenda yabita ariko nakireka mbanze ngavugeho ari umubebe ejo bundi mu minsi ishize yakundanaga n'umujene wanjye umujene ntabwo ari ngombwa kumumesha ninga muri kiganiro ariko warahari umubebe yahuye n'umutipe man barahuza muri ako kanya muri uwo munsi tu umujene tugana hariya gutya fresh ajya mu kizami cy'imibare urumva anasohoka araza nyine avuga ati ngo none ngiye kuvugisha Sherimite njya kumusura ibintu byabaye isazi nyine uzi kintu umutipe agifungura SMS yafunguye nuze data agiye kureba nyine ibintu by'ama messages bamweje kuri WhatsApp ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa kumentioninga umujene natwe tuba turi abahungu turafata mana yagifunguye SMS gutyo uko nguko nyine zaje SMS ya mbere yaje yari ya save the date yo mukobwa kandi no mu ijoro ryashize yamubwiraga ko amukunda ati no umugabo w'ibihe byanjye byose iki niki niyo mpamvu rero kugira ngo uzabone indege uzizera gutyo uko nguko ngo mwagenda mugafukafukanyana ni ibintu biba bigoye man ibintu biba bigoye nyine bisaba kubanza ukagira ni nayo mpamvu ubona abasani benshi nyine arokoza bakubita bro ndafata no sisi ngayibaze undi kirazira baba ngo urabasanga nko musani yabaga yibereye nko kwishuri ugasanga gutyo yafashe yahejeje nako gahumbi yabonye ngo bebe wanjye abone hamaye ari ibintu bifatika none ari n'igindege umwe murahuza uko nguko ikajya kwiyemeraho yigize ya danger waza kureba ukavuga uti si ibindi bintu none byo nzabigenza ne wala abari insozi bane ariko ngewe nk'umujene narabura ba mu kejeri gutyo uko nguko abajene tuba tukiringa abarandirodi babaye insozi cha mujene nambwa riva mu bintu by'amajipo maso urajya kwiruka yirukanka ibintu by'amajipo wivu 0.00 Rwanda franc kuri mobile money without a car without a job without iki with nothing ni ikibazo ariko si ndi wamutunga gute man reka nkubwire uzabona baby yifitiye imisatsi yombi asiyo misatsi bagiye bayogosha kari cyo cyabakire oya none se girlfriend nzagira wenda iyo ngiye niyo key yabo ya mbere mane kugira ngo nyine bakurura abantu nindamuka ngize nk'amahirwe yo gukundana n'umukobwa ibaze uramutse ukundanye nka kiriya gisore kirara yepfo kirekire nta mafaranga afite nubwo afite ubwanwa bwiza ariko nta mafaranga afite waba uri gushisha ariko nanone rega abura abavuga ngo nyereka ibyo ufite mere umukobwa araje avuye wabazanye imyenda y'intebe niko bimeze bro niko bimeze ibyo ntabwo bibaho nitura tugabane warahiza ukayakumanika n'akaboko avuga ati ugahita uvuga ati nemeye ko inzu navunikiye imyaka kaveni yose n'ubusore bwanjye nyigabana na Claudine si ibyo ntabwo bibaho ati ngewe inzu navunikiye imyaka yanjye yose ndayigabana na Rayisi ntabwo bibaho man ntabwo bibaho ntabwo buriya ngewe ikintu nakavuze nk'umujene ntabwo ari ukugumura abajene ariko ngewe ukuntu nakabibyumvise wagakwiye kujya ushaka umugore udafite inzu sinzi muri kumva icyo kintu ugashaka umugore nanze ufite wowe ukamushaka mukazana wenda ukemera ugaheba ugatanga inkwano ugatanga iki n'iki ariko noneho wamara Scovia Rakaboro yavuze ngo ujya kureba ngo umubebe urumva ngo abo bakobwa banyu ngo mugenda ngo mugavuga ngo umukobwa wanjye gudafite miliyoni n'igice ngo ni wamuvana mu rugo ukagenda ukareba umubebe ngo miliyoni n'igice ngo ni umukuri wabo kandi umubebe mwararanye yararanye wenda ukavuga ati ngiye Josh umubebe wanjye bimeze ukuntu ugasanga umubebe yararanye na Claude wenda muri night club wa mukobwa ari kuguca miliyoni n'igice yaraye muri night club rero ibyo bintu ni ibintu bigize nyine afazari wamushaka nanze ufite akazaza mugahasuringana mukayubaka kuryo ni munagabana byibura nawe azabafitemo imigabane yiwe se Josh ako Josh wowe ubwo bane ubwo hari umukobwa ushobora kuzagukonfirma akavuga ati ku buryo uzajya wenda mu murenge akavuga ati ngiye nawe dusezeranye ivanga mutungo ibyo ni ibintu bishoboka cyane ariko ubwo icyo gihe nawe nkuko wenda nk'iyo statement waruduhaye ubwo bintu bivuze kwenda wowe icyo gihe nawe nta kintu uzaba ufite nawe kandi undi inzura ya afazari inzu wawe nayubaka ukayandikisha kuri mama wawe ukaza uyifite ariko yandika kuri mama wawe sisteme hakimimani uriya musana ariko man ako bro ako dukwiye gucangamuka bro
for sure. Man ramujeni nawe yakinye umubebe Oya man nako umubebe azi ngo ubutunzi bwose bari kuvuga ariko nta mujene wo muri Negros ndumva ufite iyo myumvire yo kwango nzajya kureba ibebe ngo nyigire iki niki arone naba bafite bateye ubwo twigirire beat twigendere Shajaza brother niba ufite umusheri none murahita mutandukana waraye niba ari numwe ari muri naramuka abonye ino video ibi bintu vuze biragukoraho ndabimwemereye niba umushira hari biragukoraho reka nje nange uruhushya kugira ngo atazajya nimba umushira hari ko kazi neza ko mufite urumva ajye muri comment avuga ati Josh Phoenix ni sheri wanjye ndamwanze oya nimubona nge ndahita mvuga n'indi nyine Ajango man ingi ni depression man nyuma yuko bano ramusani Josh babarira nyihera sheri wanje akira byaza hanga tangiza Anya ka gripe kameze nabo kuntu yakavumbi Kigali kabayisase ugiye gutangira ubu ngubu ngenda atangira mvuga izina ry'umuntu yego wait let's go Jire umuhungu bikora Jire Kendrick ndiwe niga yonyine nzinaha muri keji bose barasaze bashaka ngo jo niyo nabikora kute mfite imyaka magana niga ntabwo wabikora gutya bro ikechi naje nambaye yikubiye fo inkweto zanjye zose ziba zisumbirwa kure niyo nazisumba gute nzitumiza Tokyo ntabwo wankora gutyo nka Fiona yaneye intobo maze mita numva mbunuje niyo bavuga ngo ni depuresi yose natuma hari nigifata nkigire nigiye mu rap rwose ndabikora neza mfite mayindi nkiya pike ntabwo nabihereza niyo nabikora gute Kigali ramfa n'abana bose arena yose Jimmy niwe niga nabonye inaha akunda ibyana ariko ntabwo yamfata ndigwe muniga ho zatambururu keji kuri pocket akabasaza iniga zose keji zarasaze zishaka ibyana bimeze nka mari ariko simfata igifuniko cy'ikaramu yanjye gihora ku kibuno kugira ngo mbone uko nandika izi fast nigura busy ninjye ubikora neza kuri Jami Studio sembikora neza abaje neba numiye mu gatondo mitanza maze mita mfata ubumotara ngezayo mutari mvuga sumwe zakiyavuze niyo yabikora nzagera kure bro wabaza Jire twaturukanye mu majyepfo hose twari twarafashe bafana isahani ndiraho ntabwo njyanye ikecuza sinanaryoza hari nyiriraho gatatu yabuze ibiryo ryahari ariko nzabikora neza one day munyu mve murare namba Mike yanje yose mita nyifata yonyifasha abandi bose bahita bahabuka umurapumanganya nawe yazasa ibyo nzabikora neza kugeza mfite igikombe cyuzuyemo agakawa abandi gabo se bashaka ngo mbikore neza mukanya ndagasoma mite nitahira maze mite mbikora neza ngo umuhungu mukuru phone yanjye nayicomekesheje my brother niyo nabikora gute muzamfanana ryari ndakora ibintu byose kugira ngo mbahabye injyana ya rap nyifatika twogeye tuyitangire ariko ngiye mbashyushye ariko upfa kuta Josh to disco yo turayicara let's go Jami niyo stunzi na hamurike G ibafatika bakubita amafuta koma abandi bose basigaye babi urabizi ko mbikora neza kubarusha nicaye ku ntebe yo muri Jami Studio abahungu barimo barafata gashusho bashaka ko mbikore neza maze bicare abandi bose baza bikora neza amaplana nigiye mu rapper abandi bose barafana kutangira amagambo ngo maze mbikore bro iyi mayike ndashakanye tera inda microphone zose ndazikora kuri smoke machine ndashaka mu ngubita imyotsi ndashaka mbikore neza maze banabi bamwe bavuga ngo turabikora neza nibyo twagera kure bose baza nadufa kabarebe niwe muri je ndizinaha nkurana ingofero yo mubonye nge ndamwubaha sabikora neza kugira ngo mbafate abandi bose baza pfana neza ndumurat
utama amagambo uri gutizwa n'iki utama amagambo yabivuze mbona imyotsi niyo bavuga ngo tunywana ifege imyotsi mbona hangahana bwariyo ifege zigagenge ndaye inkweto yanjye meze neza rukeci rwanje naje maze mita nabyutarasamo esidarasi nahanda gira ngo nkubwire nguri niga yuko uri my brother ndabizi neza nzabikora neza brother nisahane kugira ngo bikore gutya isaha nindiraho hano ku Gisozi iyo nayikoraho kugira ngo biti iyo bituma yeni noya sinyifana ndashaka biti fit iminota magana nkayike amasenga bikora neza nkameranga pike wubatsare naha ni Kigali yayubatse avuga ngo Josh azayuzuza gusa sinigeze mbitindaho nara ngeze cyo mitapfukama ndavuga ni pike bikora neza kuje ndakuze mfana reya dikisiga yinatsindwa gusa sinayivaho nyifana bimwe birenze ndaguma ndwane nayo kugeza no upfa ndajyana nayo mu muriro kuko ninje rasta nije mutafa niko Yamini Yamare Yamini Yamani ndirije dindamusi akunda gutera abantu bose bakamufana ibyana numvise ngo biramukunda ariko niyaje saha Joshi kuko kugiso zabajene bose ababebi babo bashiriye geto yanjye sinshaka kindege isura nicyo wasana bani gabo sena nabakoma Joshaka kombi kore Joshi wakane let's go Yes Josh kabisa chaza my brother big shout out bro to you kabisa none ndabyemeye kuzi byaza ndabyemeye bro ndabyemeye ari nindi twite ndayibaha vuba ngari beat yanjye twite man ese bro kom abo bantu uzabakwizaye my brother mfite gahunda yo kuzuza igihugu ingoma nkasa ibihumbi sa okay Josh kabisa twishimye kabisa cyane thank you so much yeah kuri invitation yacu nyine wakiriye wahageze man wabona ubutumwa buvuye kuri studio ya mbere mu mujyi wa Kigali ngo ngiye ku akareka uhita uvuga ntabwo ujye ubitekereza zarebe buriya sibyo niko mama we yakubwiraga mbere ngo ku myaka nk'itanu 3-2 kumva mama arwamagaye tirunaka ngwino nguhirinda zataga wiruka nanjye ntabonye ubu butumwa mpita mvuga ni Yesu ngo Yesu mwiza nahise mfata kawe Tanzania none reka dusoze none kugira icyo ubwira abafana bawe iyo bashobora kuba nyine wenda bagusanga ari benshi wenda bakubonye bwa mbere bashobora kuba bagushakira abafana banje b'ikintu cya mbere nababwira buriya nagarana ko sina abafana buriya nabakunzi ndabakunda cyane byatari ba followinga Josh Phoenix kuri Instagram agafollowinga na Facebook page yanjye Josh Phoenix YouTube bakagenda bagakora subscribe like share na comment ibintu bikagera hejuru cyane urumva birimo birazamuka ngenda mbibona buriya mana yabi blessinze bya danger naho ni Josh Phoenix bakagenda kuri Audiomack bagafollowinga Josh Phoenix platform zose kabisa ni Josh Phoenix ibintu bigahita byikora fresh abajene bakabishona fresh bakajya bafata neza mwabyumvishije nahandi mushobora kuba nyine mwamusanga kuri YouTube no muri Josh Phoenix kuri Instagram naho ni Josh Phoenix kabisa namusani urimo urazamuka kandi ufite impano iri hejuru cyane arimo nyine nawe nitara nyine ejo bundi rizaba rimurika ariko na n'ubu ngubu riracyamurika ariko nyine ubu ngubu ntabwo ryari ryamurika rero tumereye wenda rimere na project ariko brother urumva ibyiza byose biri hehe biri imbere tunagenda tubwira na benshi batandukanye nkuko twabibabwiye iyi ngiyi ni TV Man ijyo kagenda ifasha impano zigiye zitandukanye ziri nanga mu Rwanda we ni ubona wiyaminiya wumva ubashije muri comment wajya mukandika urumva ukaba waduhamagara wasanga muri mushobora kuba wadushaka ukatubwira ati nduyu n'uyu nguyu nkora ibi ngibi mbashije iki ngiki ukaza ukiyereka abanyarwanda icyo ugize iki icyo ubashije rero job bless kuri wowe wese wafata kanya ugatega amatwi The Jammeh TV kandi tunabashimira kuri mwege mugende mukomeje kugenda mukora flow kabisa turababwira ati mukomeze mukande subscribe munakora na followers kuri Instagram job bless man wahereza imigisha myinshi cyane job bless nakagaruka sure